Mwese ashimwe bene data, nongeye kubasuhuza ngira nti shalom shalom. Uyu munsi ku itariki ya 8 z'ukwa kabiri twasomye mu Barewe bice 7 kugeza ku bice 9 no mu byakozwe n'intumwa ibice 15. Mu isezerano rya kera dukomeje kubona ibintu by'ibitambo. Nabitekerejeho muri iyi minsi ya none, ndavuga ariko ibi bintu Mose yakoraga, Imana yabwiraga ba Mose n'Abisirayeli gutamba, kwica ibi bimasa, kubishyira hariya, gukora mu maraso, kuyamishagiza, ibintu nk'ibyo, naje gusanga ibintu byo mu Mana bihora bihinduka bishya, ariko ibintu byo kwa shitani bihora byigana iby'Imana. Iyo urebye iyi mikorere usanga isigaye mu bapfumu. No, sinzi ko hari umuntu w'umukristo ukivuga ngo agiye gutamba igitambo uyu munsi none kibyaha ngo afate intama, afate ikimasa, afate inkoko, afate ihene zimeze gutya ngo akore mu maraso asinge agira ati. Ibi ni ibintu bisigaye bikorwa n'abapfumu kuko burya shitani hari ukuntu ajya kopera ibintu by'Imana. Uzasanga twebwe mu rugo twajyaga iwacu bajyaga bazana abapfumu bagakora ibintu nk'ibi ngibi neza neza mbona Imana yabwiraga Abisirayeli muri iki gihe yabwiraga Aroni na ba Mose ngo bakore ibi bintu. Rero abapfumu barabikopeye kugira ngo bajye babeshya abantu mu by'ukuri ko ari Imana ziri kuvugana nabo, ariko uyu munsi wa none ni ubupfumu, kuko uyu munsi wa none ikiriho ni amaraso ya Kristo Yesu. Twezwa no kwizera, twezwa n'ubuntu, twezwa n'amaraso ya Kristo Yesu yamene Golgota rimwe risa ku musaraba. Umuntu ukigendera mu bapfumu, umuntu ukizera iby'abapfumu, ngo nuko wenda abisomye hano muri Bibiliya, ni imyuka y'abarangi, imyuka y'abarungi, imyuka y'abapfumu niyo yigana ibi bintu kera ba Mose bakoraga. Nongeye gufashwa n'amagambo rero twasomye mu byakozwe n'intumwa ibice 15 uyu munsi. Ni amagambo meza cyane. Ejo twasomye twabonye ukuntu Paulo na Barnaba nubwo bari bafite imbaraga z'Imana, nubwo bakoreshejwe Imana, bakoreshejwe n'ibitangaza n'umwuka w'Imana, bagakiza ikimuga kitari cyarize kigenda, ariko bagambiriye kubica, babatera amabuye, bamera nk'abapfuye, kugeza ubwo Paulo yari yapfuye, ariko ngo abigishwa baje, arongera arazuka, aragenda. Kuri iki gice rero cya 15 twabonye aho bagendaga babwiriza ubutumwa hose, abantu barihanaga, nubwo abantu babaranyaga, ariko abantu bakomezaga, umubare w'abakizwa wakomezaga kwiyongera kubw'imbaraga z'Imana zari zibarimo, kuko ntabwo bigeraga bacibwa intege n'ibigeragezo cyangwa se n'ibibazo bibagose n'urwango abantu babangaga. Ibyo ntabwo byabacaga intege, barakomezaga kuko bari bazi ko umurimo bari gukora hari ingaruka nziza, hari impact nziza uri kugira mu bantu, ko abantu bari kwakira Kristo, ko abantu bari kuva mu byaha, abafarisaya, abayuda, abanyamahanga bose bari kwihana. Hano habaho ikintu cy'impaka kuri ibice bya 15, umurongo wenda uhereye kuri uwo murongo wa mbere kugeza kwa kane, bavuga ukuntu abanyamahanga bagomba gukebwa, ngo abafarisayo bari babarimo baravuze bataba abantu abanyamahanga, twebwe tutari abayuda, twebwe tutari abisirayeli, muri kiriya gihe baravuga ngo baragomba gukebwa, circoncision mu ijambo ry'igifaransa. Ariko aba Paulo na Barnaba bahageze, byatumye ngo inama iba i Yerusalemu yikubagaho kubwo icyo kibazo cyari kiri kuba. Ariko Paulo yuzuye umwuka wera ngo yumve iby'abakuru b'itorero bari kuvuga. Ku gice 15 umurongo wa 8 Paulo ngo arahaguruka afata ijambo. Umurongo wa 8 ngo arababwira ngo Imana irondora imitima y'abantu yarabahamije ubwo yabahaye umwuka wera nk'uko yamuduhaye natwe. Paulo ni nko kubabwira ati murabacira imanza kubera iki niba yarabahaye umwuka wera nk'uko yamuduhaye natwe? Setadiri ko ijuru ribemera, muntu w'Imana ntugacire umuntu uwo ari we wese urubanza ngo ni uko wenda mudahuje ku kintu runaka, ariko niwitegereza ukareba umwuka w'Imana. Imana imuhaye umwuka wera, ikamuha impano z'umwuka wera, akababwamo n'umwuka wera. Iri jambo ryanyigishije kudaca imanza cyane cyane ku byerekeranye n'ikintu cy'umubiri. Aba bayuda n'abafarisayo barabarebaga kuvuga ati ntabwo bakebwe kandi twebwe turakebwe ku mubiri.
Pawulo arababwira ati ntimugace imanza niba Imana yo mu ijuru yarabahamije ikabaho ku mwuka wera nk'uko yamuduhaye mwe kubacira urubanza. Imana yacu ishimwe cyane. Namwe bene data dusome ijambo ry'Imana rigere riduhindura ridufashe guhinduka tubwire urukundo tugire kuzura umwuka wera. Nuko ku murongo wa 28 w'ibice 15 haravuga ngo umwuka wera hamwe natwe. Uyu ni Pawulo wari giye kubwira noneho bari abanyamahanga bari bafite impungenge ngo umwuka wera hamwe natwe twashimye kutabikoreza undi mutwaro wose keretse ibi bikwiriye. 29 kwirinda inyama zaterekerejwe, ibishushanyo bisengwa, kunywa amaraso n'ibinizwe no gusambana. Ibyo nimubyirinda muzaba mukoze neza. Nuko murabeho. Arabasezera. Bene data, nitwirinde ingeso mbi, nitwirinde ibyaha, tukanga ibyo gukiranirwa byose nk'uko Imana ibyanga. Tuzaba ibitambo bizima byera bishimwa n'Imana, kandi ibyo tuzaba tubaye abagabo nyabagabo beza bo guhamya ibya Kristo. Mureke twirinde ikintu icyo ari cyo cyose, twirinde guca imanza, twirinde kubyerekeranye n'imibiri cyangwa n'iki, ahubwo twuzure umwuka wera, twirinde icyaha n'igisa nacyo, umwuka w'Imana akomeze kudufasha muri byose muri urugendo rwo kujya mu ijuru. Kandi dusoma Bibiliya. Ndabakunda. Yesu abahe umugisha. Mugire umunsi mwiza. Bye bye.